munoza dore nta munoza muri yo bwabaga no mushimishe dore ndaha maze ngate kanakaranga ngo nashirije maze narunga uti biragasha nakugaburira ngo ntarusenda imboga zitetse ngo nta munyu maze nawe ushyiramo ngo wice inkware namunoza namunoza ukundiki ukundiki namunoza ndakebuka ngo kirandebye naririmba ngo ndakumena amatwi maze nisiga ngo titotobetse mvuga nk'abandi ngo ndisandi navuga buhoro ngo ndasuzugura kurura nta munoza namunoza ukundiki namunoza ukundiki namunoza ukundiki dore ngira isuku ubwo ndirase nshyizeho akadiho ngubwo ndishitani mu rurimi rwacu ngo ntabwo nize nta mashuri nshyize mu ruzungu ngo kirase natambuka ibiguru byacu ukundiki ntamunoza na nyonyomba ngo ndi nk'umujura ntamunoza ntamunoza ukundiki ukundiki mukomere cyane muhere yose ku isi ndabaramukije ni mukunzi wanyu mako nongeye kandi kunyarukira imbere yanyu kugira ngo tuganire kandi tuganire ibintu bishobora kuba bidufitiye akamaro twese cyangwa se bamwe bakunda amahoro bamwe bakunda ukuri nkaba rero nifuje ko ushobora kumarana iminota mike cyane nk'uko bisanzwe kubera ko ibyo gukorwa ni byinshi cyane ariko kandi nshimira abakunzi banjye bagiye banyandikira bambwira bati mako aha byakagombye kugenda gutya aha byakagombye kugenda gutya ikindi nibutsa abantu hariho abantu bamaze iminsi bariza aho muherereye mumbwira muti twebwe dushaka gutanga inkunga ndagira ngo rero mbabwire ko hariho urubuga rwa CNDFRN ruriya rubuga nirwo ruhari harabona gerageje kurangira inzira barabikora ariko kandi abakunzi barimo kugerageza bambwira ko uburyo bafite nta bundi badashobora kwinjira ku rubuga hariho nimero za telefone kuri uru rubuga mushobora guhamagara kugira ngo babarangire inzira ikindi harabonoherereje amazina y'abantu bashobora koherezaho amafaranga kugira ngo babafashe ndumva rero icyo ngicyo ndagisubije kubera ko hari abakunzi baherereye aho ngaho muri Afurika bambwira bati inzira ni iyihe turabagana dusanga ande bigenze bite ibyo byose kuri ya rubuga iyo uhageze uhasanga ubusobanuro bwimbitse ndumva rero icyo kintu kandi maze iminsi nyivuga ndumva icyo kirarangiye hanyuma rero muri iyi minsi hari utuntu twimonogoje bamwe bati bande murakorera Kigali murafasha Kigali mwebwe ibintu bimeze kunoku ariko kandi nanone hakaza abandi bantu ntazi umuntu bari gukorera cyangwa se misiyo bafite hari misiyo igaragara ko ni misiyo yo kunaniza si misiyo yo guhanura si misiyo yo kunenga ahubwo ni misiyo yo kunaniza cyangwa se kugerageza gusenya abishyize hamwe iki kintu nacyo maze kukibona ariko kandi nge nababwiye ko nta mbuga nkunda kubaho ngo za WhatsApp ngo za ntabwo mbikunda kubera ko akenshi ngo aho babiri baterane ngo aho bari bateraniye ngo n'umwana wa Sekibi yari arimo iryo jambo ndigendero kandi byagiye bimbaho kenshi cyane ugasanga habaye urubuga utazi mu by'ukuri
warushinze naho byatangiriye wajya kunuka bona abantu babaye 20% 50% nta numwe uziranywe nundi nta numwe uziranywe nundi nta numwe ushobora kugubira ngo gende uyu nsuku bimeze izo mbuga nigeze kuzibaho haciye imyaka ariko nagiye mbona ko akenshi izo mbuga aziba ziriho abantu nyine bafite ikibagenza ikibi ubwo rero muri iyi minsi mwabyumvise ko hari abantu ngo hari groupe numvise groupe rero ngo yikoma ntagara ko ngo numututsi mubi numututsi ufite ngo urwango ariko kandi bikangora bikangura kubera ko abanyarwanda niba nta munoza ariko kandi urebye neza ni ikintu ushobora kubona kubera ko hari ibintu byagiye bitambuka hanga hanga Abahutu ntibashobora gushyiramo n'Abatutsi Bahutu baragenda bakora amashyaka yabo araza RNC ifata Abahutu irabavanga nabo bahoze muri FPR ibyo ngibyo birapfa habaho koalisiyo ndibuka ko umusaza twagira mu ngwigeze kwishinga ntiyateye kabiri hazaho MRCD hazaho CNLD FLN ibyo ngibyo byose mwagiye mubona ariko ugashaka umuzi w'ibyo bintu kuba abantu bajye kwemera ibyo bintu ko bagiye gushyira hamwe ubundi bikarangira impamvu inganyururo ninde ubu byihisha inyuma ninde ubu byihisha inyuma hambere aha baratwaravuga tuti rwose abahutu bararenganye abahutu barishwe okay abatutsi barishwe abatutsi bakorewe iryo honyabwoko okay ibyo ngibyo bivaho bamwe bakareya n'abandi bakareya abantu rawati rero kwa ngo twubake urwanda ruzima nuko abantu bagomba gushyira hamwe abantu bagomba gufatikanya kugira ngo bashake igisubizo cy'igihugu cy'ejo hazaza ibyo ngibyo bigerwaho hashingwa guverinoma ya mbere ivaho hajyaho indi guverinoma igira amaradiyo bavugiraho barisanzura baravuga ibintu byinshi cyane none rero igitangaje nuko hari abantu bantamunoza impamvu mbabwira ko aya mashyaka tubona hano ntabwo ari yakora aya ngaya mubona aya yanditse aya ngaya avuga ko afite abarwanashyaka si yakora muri ari ya mashyaka haba harimo utundi dushyaka tw'abandi bantu baba bafite intumbero ihishe bafite intumbero ihishe kubera ko iyo ubyitegereje neza ubyitegereje neza urareba ugasanga abantu bafite ikintu gihishe mu by'ukuri nubwo umuntu ashaka kukubwira ko muri kumwe ariko hari ikintu kiba gihishe icyo kintu gihishe ni igiki icyo kintu kiba gihishe twakimenya gute icyo kintu kiba gihishe twakimenya gute kubera iki umuntu ntakunze FPR arakubwira ko arwanya FPR umuntu ntaba mu ishyaka umuntu ntaba muri guverinoma umuntu ntaba muri societe civile umuntu ntaba mu mugambi uyu n'uyu witwaje intwaro ariko yarangiza akakubwira ko kuba Jean Paul na Nahimana Thomas bafatanije ko ari amafuti uwo nta munoza ni iki kindi ushobora kumukorera kubera ko nta kintu na kimwe arimo ariko nibyubatse aragira ngo bisenyuke nta mutatanze nta nenze ntagize gute iki kintu mukitondere kuko gye ndabyemera ko nshobora kuba mu makosa nshobora kuvuga imvugo ituma umuntu wenda se yinerva agacika intege akavuga ati oya ati mako nawe uri gukora Kigali gyewe ntabwo nkorera Kigali muri ubwo buryo ahubwo niba Kigali ishobora kubatereka dusinzire no mako nawe ari kuba kubita inkoni ntabwo ivuze ko ndi gukubita za nkoni zo kugira ngo nice cyangwa se ngire uwo nihimura oya ni za mpungenge n'ubundi mpora namvuga nti abantu batekereza ibintu bizima birebire bikomeye kuko amabandi turwana nayo aho ngaho yamaze kuharenga iki kintu rero nkaba nibaza impamvu ninde wihishe inyuma y'umugambi umugambi wo kuba yashaka gucanisha mu abatutsi n'abahutu nge ndashimangira ko nta kibazo cy'ubutu n'ubututsi kiri mu gihugu
mu gihugu hari kibazo cy'abanyarwanda bagufi bo mu moko yose bashaka kwigarurirwa n'agatsiko k'abanyoro abicanye amabande mwabonye noneho ko ngo ari bo bari kwigango ibibazo by'umutekano ntabwo ushobora kwiga ibibazo by'umutekano w'akarere utazi n'ikibazo cy'umutekano w'igihugu cy'abaturage bake cyane b'u Rwanda nge ntabwo nshobora kwemeza izo miliyoni bavuga nubwo ari bake ariko kandi gute waba utazi uburenge uburenganzira shingiro bw'umuturage ngo ujye kuba umushakashatsi ngo uhagararire umutekano iwawe nta mutekano uhari umutekano ni iki umutekano ni iki ntabwo ushobora kumenya umutekano wa groupe y'abantu 12 utazi kumenya n'umutekano w'umuntu umwe ntibyumvikana abo bantu rero akenshi jyewe hari ibintu bintangaza kuko umuntu ashobora kujyaho akaba atumva bya bicucu by'abahutu okay ariko inzira igana ku mahoro nuko abahutu bashobora kuzafata ubutegetsi kirazira kizirizwa nta muntu ushobora gufata ubutegetsi wenyine mu gihe turimo ngo ubutegetsi bw'abahutu gusa oya nta mututsi kirazira nta mutwa kirazira kubeko akenshi igihugu kidafite amategeko kigendera kuri bene ayo mategeko yo mu ishyamba ibyo ngibyo ntabwo ari ibanga amategeko ni yatumye abaturage ba Amerika babana bubahana ntabwo bubana ahubwo batinya ibihano ntabwo bubahana batinya ibihano amategeko ashobora kubafatira nubwo hari bamwe usanga bikanyiza abikora ku giti cye ariko iyo uvuze uti ibi ngibi ntagomba kubyicara ufite umwanya ukavuga ati gye uyu muntu ngomba kumujyana mu rukiko mujyanayo gatanga ibyabona ubundi amategeko akamugenera icyitegeko rigena noneho rero ntabwo ndashobora kumva impamvu umuntu wese uvuze ubwiyunge mu Rwanda uvuze ko abahutu n'abatutsi bagomba gushyira hamwe yicwa cyangwa akaburabuzwa bibuke neza kuri bani y'umugabo Nyamihirwe uwabarwanije atandukanye n'uyu nguyu uri kurwanya aba bantu bashaka gushyira hamwe abanyarwanda twibuke neza Kizito yarabizize ibyo twarabibonye si wenyine ntibivuze ko atari abaheza nguni b'abahutu n'abatutsi barahari badashobora kumva kubona gusa umuntu wenyine isura yonyine umuntu agahaguruka agiye kurwanya isura nta gitekerezo ntaki ariko kubera iki aba bantu buri gihe bimwa amahoro kubera iki abantu buri gihe bicwa kubera iki aba bantu buri gihe iyo hagize uvuka ubu muri imyaka yose yari ishize niba amajwi numvise koko ari umunywanyi wa Jean Paul bakabaziranye uwo muntu yitwa nde dukeneye kumenya uwo muntu tukamumenya n'uruhare rwa politiki ari umupasteri numvise ejo bundi noneho yavuze akantu kagashya biriya byo ndabyemera bitandukanye n'ibigeze kuvuga kuri Adeline kubera ko njye ntabwo njya nkunda gushinyagura buriya gushinyagura kwa Rwigara ni byinshi cyane umuntu ashobora kubishyuza ariko ibyo babonye birenze igihano birenze ibyo bari biteze ntabwo nkunda no gushinyagurira umuntu uri mu kaga yewe ni benshi cyane bagiye bafasha izo nkotanyi ni abacikacumi benshi cyane bafatiye inkotanyi nabo mu mitwe yabo handitsemo ko umuhutu ari mubi bumva ko batagomba kurengera umuhutu bigera naho n'ababahishe nabo babagambanira ariko baricujije ari ubututsi rero ntabwo Karasira yaba abifungiwe ari ubututsi ntabwo Mushahidi yaba abifungiwe ari ubututsi ntabwo Sekiko Fred yaba abifungiwe ari ubututsi uriya Dr. Christophe ntabwo yaba abifungiwe ari ubututsi Damange ntiyaba afunzwe ari ubututsi ni benshi cyane bishwe ibyo twagiye tubibona noneho umuntu yabona ba bantu bashyizemo bavuga bati reka twebwe ibingibi aya manzwe tuyavemo twuba ku Rwanda rwa bose rujyohe bose ati reka te Jean Paul ati wowe na Padri Thomas Nahimana ibyo murimo ni amafuti ntabwo ari amafuti bashobora kubikora nabi bivanye n'uburyo badafite ariko igitekerezo cyo ni kizima niba ugiye kurwanya icyo gitekerezo koko watubwiza ukuri uri impirimbanyi yande yahe
yake niba koko urwanya icyo gitekerezo inzira yawe umurongo wawe wakwatiryo shyaka mukarikira kumugaragara rigakora ere gushobora kubona abakuyoboka none wamara kubona abayoboke ishyaka ryawe rikazagira ibyo risobanura abanyarwanda ariko kunyo mugakora utugroupe two mu mwobo dushaka gusa gutesha abantu mutwe ndahamya ko su gutesha abantu mutwe kuko keretse niba barabutaye ariko kandi ibi bintu mu byumve neza abari kubikora nzi neza ko bafite impamvu hari abahagurutse babatiriya guverinoma yo tugomba kwisenya byanze bikunze oya ngiye ngomba kuyikubita nkayihanura nkayerekeza nkayereka uko mba nibintu ariko ntago umugambi wanje ari ukugira ngo iveho ni ikomere ikomere kandi ikomere ibandanye ibikorwa bizima naho abantu bari inyuma y'umugambi uko abahutu n'abatutsi badashobora ku gushyira hamwe abo bantu bafite impamvu zabo bwite genda bizi neza ko hari abantu bagomba gusya batanzitse kugira ngo rwose bishwanyuke rwose hari abantu bahangaye tegeza kuba udasinzira uvuga ati twabigenza gute niki twakora kugira ngo abantu badashyira hamwe murumva tudafite ikibazo dufite ikibazo gikomeye cyane rero ariko kandi biroroshye ibuye ryagaragaye ntibarikisha isuka ndagira ngo abanyarwanda bakanure mwumve ibyo bitekereza umuntu ugutera mu santime kwa abahutu ngo abahutu oya abahutu uburangare bwabo hari kigana nababwiye ko nzagira ikiganiro ubugoryi bw'abahutu ikigano cyakomeje kujya gisimbuzwa n'ibindi bintu ntari niteguye ariko byanze kunze ngomba kugikora mwihangane rero mugumane nanjye kandi ibitekerezo byanyu nibyo nkeneye ikindi ushaka kumpa ubutumwa nta mwanya wo kwita mu matelefoni mfite umwanya nkukoresha mu gusoma ubutumwa cyangwa ukama audio yawe niba ari ubutumwa nkabutambutsa wakina ko mpindura amajwi nkayahindura nta kindi narenzaho murakoze rero yari umukunzi wanyu mako tuzongera bye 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 Umere nk'abantu nanezerwe uke mu maso humuriza usekera abana teri inkungura mutsa abandi bana neza umuco mu bantu uzira ubusembwa nshimu wakoze ugayi wahemutse ari kubabarire uwarezwe neza yakoshererwa ati inkoni zamba agira n'imigisha teri nkungureke kuryarya museke cyane teri nkunga ureke kuryarya museke cyane nguseke cyane kandi ushavuye usenye usigusha rugubuha gira nk'abandi urajya mu maso urajye mu maso urajye mu maso maze uhora utoye uzanaramba nta munoza ukundiki nta munoza ukundiki nta munoza ukundiki nta munoza wakoze ugayi wahemutse ari kubabarire uwarezwe neza yakosherejwe ati inkoni zahamba ati inkoni zahamba agira n'imigisha tera inkunga ureke kuryarya nguseke cyane kandi ushavuye usenye usigusha ruruhuha gira nk'abandi urake mu maso gira nk'abandi urake mu maso maze uhora utoshye uzanaramba
namunoza ukundiki namunoza ukundiki namunoza ukundiki aye